ibiganiro by'inama ya 15 y'abayobozi bakuru b'ibihugu bihuriye mu muryango wa Brics ubiragarukwaho cyane mu ngamba zayo zavuzwe zigamije guhangana n'uburengerazuba bw'ese bashaka ku ijambo n'ubuhangange bwihariwe mu bice byose by'ese bigabanuka bifatika nabo bakaba noneho bagira uruhare mu bikorerwamo byose haba mu by'ubukungu umutekano na politiki mpuzamahanga ibyo ni ibiganiro biheruka gukorerwa mu mujyi wa Johannesburg muri Afrika ipfa kuva ku itariki 22 y'uko kwezi kwa 8 kugeza kuri 24 icyarimwe kandi n'umugabane wa Afrika wabihawe ijambo byihariye kuko byanitabiriwe n'abandi bakuru b'ibihugu byaho benshi nubwo ibihugu byabo bitabarizwa muri Brics ariko hafi Afrika yose yagizwe inshuti n'abafatanya bikorwa igikomeye rero byihariye cyabivuyemo no kwaguka bifatika rwose ko uyu muryango Brics kuko hahise haninjizwamo ibindi bihugu bitandatu byose bigomba kuba byahindutse na by'ibinyamuryango byeruye kuva ku munsi wa mbere w'uwo mwaka utaha none hikabigizwe n'ibihugu 11 mu gihe ariko kandi ari ibihugu birenga 40 byose byari byasabye kwakirwa ubwo kongo nga ya mbere rero nibyo ngibyo bitandatu byahise byakirwa ibyo biravuga ko guhera ku bunani uvanyeho Brazil, Uburusiya, Ubuhinde, Ubushinwa na Afrika y'Epfo Brics Plus yagutse bwa mbere none hizabigizwe n'ibyo bihugu byari bisanzwemo biziyongeraho byeru ya Argentina, Misiri, Ethiopia, Arabia Saudite, Emirati Zunze Ubumwe z'Abarabu na Iran. Ntakabuza rero ikidashobora gushidikanywaho na gato nuko muri uko kwaguka koko ubwo Brics ihinduka umuryango ugomba kugira izindi mbaraga zisumbuyeho haba mu bijyanye no kuganisha na bimerongo y'ibibera mwese mu ruhande babishakamo ibyo bukungu ndetse no kwegenga nanone batandukana n'ibitari bike mu burengerazuba bw'ese ariko nanone ubwo burengerazuba bw'ese buvugwa nabwo burimo tani y'igihangange na G7 ibihugu birindwi bikize kurusha ibindi mwese ari nabyo byonyine uko nguko ari birindwi gusa byihariye kimwe cya kabiri cy'ubutunzi bwayo bwose bwavunjwa amafaranga aho rero bivuga ko niyi bindi bihugu 150 byose byakwishyira hamwe n'ubundi ntacyo byaba bisombya G7 iyo ngeraho tani aho wende ibyo 150 nabyo biramutse bihuje byinshi cyane ku buryo byategekwa kimwe byumvikana kuri byinshi bikaba byanabarizwa ku ruhande rumwe haramutse habayeho intambara ibyo akaba ari ibintu nabyo bigoranye cyane ku buryo murundu ngano utyo w'ibihugu babasha koko kuvuga rumwe ku kigero gifatika nko muri G7 cyangwa se na OTAN ngo bagire n'inyungu zingana haburemo ni Hangana ibyo ngibyo baramutse babishoboye ari ibihugu 150 nabyo ntabwo byaba kandi bishyize hasi uyu muryango wa OTAN na G7 wakwita uburengerazuba bw'isi icyaba kibaye gusa nuko ubwo ngubwo noneho ingufu ahubwo zaba zenda kuringanira nibura nabo bakaba bahurira noneho ku kindi kimwe cya kabiri gisigaye cy'ubutunzi n'ubugenzuzi bw'isi Brics rero ubwo bw'ibihugu birimo n'ibihabanye cyane binacisha amahubwo bigahangana byeruye uko aguka kose yagira ubu kumaze guhuriramo ibihugu 11 byonyine biratandukanye cyane kuri byinshi ihangana ryayo n'uruhande rw'uburengerazuba bw'ese ryaba ari intambwe nto gusa itanabura ahubwo kugereranywa n'iyo mwana wiga guhaguruka no kwiga kugenda nyamara ariko kandi nanone uko kwaguka kwa Brics guheruka kwakangaranije uburengerazuba bw'ese n'ubwo nka leta z'ubumwe za Amerika zihagararaho zitangaza ko Brics itazigera na rimwe ihinduka ikibazo ku nyungu zayo uko yakwaguka kose kuko ngo inabarizwamo ibindi bihugu itazigera n'ubundi bihagarika imibanire yabyo na leta z'ubumwe za Amerika kandi byinshi bikaba n'ubundi umurongo biyijyanamo ari uhwana n'inyungu zabyo gusa z'ubucuruzi ndetse n'ubuhahirane bidashobora kwemera kubarizwa mu ihangari ryaryo ryose ryakwaduka Leta Zunze Ubumwe za Amerika ahubwo muri uku kwaguka kwa Brics ngo barabibonamo amahirwe afatika muri uko kwihuriza hamwe kw'ibihugu byinshi kwa biteza imbere ngo byaba ari amahirwe kuko nazo gukorana n'ibihugu biteye imbere ngo byazungura byinshi kurusha uko byaba bifite ibibazo byinshi nta kihariye Leta Zunze Ubumwe za Amerika zibibonamo mu buhahirane zigirana nabyo bisa naho rero ku ruhande rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyafatwa nka cooperative z'ibihugu bisanzwe bikenye cyane aricyo zakwishimira gukorana nacyo bakishyira hamwe ari ibihugu byinshi bakagira icyo bashyira ku meza noneho y'ibiganiro n'isoko mpuzamahanga amahanga kugeza ubu benshi badafiteho uruhare hafi namba uko rero Leta Zunze Ubumwe za Amerika zifata Brics no kwaguka cyane kwayo kubatari bake mu nzobere mu by'ubukungu n'imibanire mpuzamahanga basanga byaba ari nabyo koko ariko kandi ntibibuze impungenge ziri ku kigero runaka nanone kihangana n'ubwo burengerazuba bw'ese Brics ishyize imbere mu kwaguka cyane kwayo Ni imyaka 30 gusesheze intambara y'ubutiti irangiye uburengerazuba bw'ese burakibuka neza ihangana ryabibayemo guhangana rero n'izindi mpande zose zakwihuza bagambiriye gukoma mu nkokora ubuhangange bwabo n'igitekerezo bwacyo baracyishisha bikomeye ku buryo nta wakwibeshya ko batabona neza ko Brics babereye ikibazo cy'ingutu mu migambi yabo yose n'ubwo igifite nayo urugendo rukomeye cyane kugira ngo igere aho ihangana nyabyo koko na OTAN na G7 nkuko bakomeza n'ubundi kubigambirira no kubirahirira ariko kandi kubivuga cyo kiracyari kimwe no kubigeraho kikaba ikindi
ntabwo ubwo burengerazuba babwise nabwo bushobora rwose kuryama ngo bwiturize gutyo gusa kandi babona urundi ruhande ruhuriyemo Bushinwa n'Uburusiya ndetse n'ibindi bihugu rutura mu by'ubukungu bivanze n'ibindi by'amikoro agereranije bishyira hamwe mu mugambi wo kubangamira inyungu zabo ngo nabo bajye aho ngaho bituramire gutyo gusa be kugira icyo babikoraho na kimwe bibwira ko ari ikintu wenda cyoroshye mu gihe ubukomunisti bwatewe inkunga n'abasoviyeti n'abashinwa bonyine bwabazengereje bikomeye mu myaka myinshi y'ihangana ry'intambara y'ubutita kuri urwo ruhande rw'uburengerazuba bwese bisa n'umwanzi wongeye kwisuganya no kusaniriza izindi ngufu mu maso yabo babireba ntabwo babura kugira icyo babikoraho nabo ni mu gihe n'ubundi Brics nayo yashinzwe bose babireba mu 2009 igahuriramo ako kanya ibihugu bya Brazil, Uburusiya, Ubuhinde n'Ubushinwa na Afurika y'Epfo ikinjizwamo mu 2011 no kwihuza kwabaye nka koperative wa mugani w'Abanyamerika y'ibihugu byafashwe ko bizamuka cyane mu by'ubukungu n'ubuhangage mpuzamahanga ariko kandi kongeramo ibindi bihugu ibyo buhangage budasanzwe n'ubukungu rutura ku bihugu ntabwo ari byo bigikurikizwa gusa ku buryo icyo gisobanuro nacyo ntacyo kikemaze mu kugaruka kuri uyu muryango wa Brics ahubwo hongerewemo n'amahame y'ibihugu bigenderaho mu mitegekere yabyo rihinduka itsinda abatumvikana bose n'uburengerazuba bwese nabo babona mu ruhande bagomba kubuhongeramo bagahuza imbaraga n'abandi zikwepo mujinya w'ibihano n'intambara by'uburengerazuba bwese muri make Brics ihinduka itsinda ryiyemeje guhangana n'uburengerazuba bwese bita ko bufite ahubwo n'ibikangisho bihambaye ariko birimo ibyago byinshi n'urupfu ku batumvikana nabwo rero kugeza kakanya ibintu byose bishyizwe ku munzani ihangana rya Brics na utani tanasigana na G7 Brics kugeza kakanya nta mbaraga na nke zihangana rivugwa ifite nkubwo wenda urebye ibihugu bitanu bya mbere byayihuriyemo nabyo byihariye kimwe cya gatatu cy'ubukungu bw'isi ariko kandi byo ntacyo bihagijeho mu ihangana n'ubwo burengerazuba bw'isi kuko ari ibihugu naka kanya bitandukanye cyane mu mitegekere n'amahame binafitanye ukwabyindi mikoranire n'uburengerazuba bw'isi ntibyagira naho bihera byeshyira hamwe mu ntambara yawe n'ubu ngubu birwanirwa muri Ukraine Uburusiya burarasana n'uburengerazuba bw'isi bonyine nta n'umwe wagiye kubushyigikira byeruye habe n'abashinwa ahubwo bahuriye muri uyu muryango wa Brics binagaragazwa neza ahubwo ko ubwo bushinwa bwana bigira amuru hare rufatika nubwo butavuze kugirana niwe nibyo bufasha Uburusiya mu kwirengagiza ibihano byabushyiriweho ndetse no kubufungurira isoko ngo budahomba ariko kandi Brics nta faranga ryumvikanyweho nkubwo barabasha kugeraho nkuko byakomeje kuvugwa ngo abari naryo ryasimbura amadolari y'Abanyamerika n'amayuro y'Abanyaburayi ibyo barabivuze ariko bageze aho bwabo babivamo no kongengo y'ibyo baganiraho ako kanya byo byafashijwe ku ruhande kuko byagoranye cyane yego bararwana no kwibohora ayo yose yo mu burengerazuba bwese bacuruza bamwe mu mafaranga yabo hagati yabo ariko nabyo biri ku kigero cyo hasi cyane kitaragira ibyo cyahindura gifatika ku isoko mpuzamahanga ahubwo batangiye no kumera nk'ababireka nta n'umutaru babigejejeho hanyuma igikomeye muri byose nanone kikaba ko ntahuriro mu by'ubufatanye bwa gisirikare no kurengerana cyangwa gutabarana ngo byumvikanweho neza kuwatera kimwe muri ibyo bihugu ibindi byose bya Brics nabyo byahita bigitabara bikanagifasha mu zindi ntambara zacyo aricyo kizitangije nk'uko burasirazuba bwese buhita bubigenza ako kanya batitaye ku kiguzi cyari cyo cyose byabasaba ndetse no gukomera ku intambara ubwayo iyariyo yose kimwe mu bihugu byabo cyabarizwamo kuri ngingo hari ibihugu bimwe bibarizwa muri Brics bijya bihuriza ingabo zabyo hamwe mu myitozo ariko kandi dahuriramo bose nk'abanyamuryango biracyari ubufatanye busanzwe hagati y'ibihugu bimwe uko wabyo nibito cyane ibyo ngibyo bitagereranywa n'amasezerano abo bavuga ko bahangana nabo bafitanye muri otani yabo inarambye cyane rwose kuva mu 1949 uretse no kuba bigoranye cyane nanone kubyumvikanaho mu muryango wa Brics nk'ubwo kugira ngo Ubushinwa buzemere ko bwabarizwa mu ntambara zose z'Uburusiya bube bwa kwemera guhuza ingabo n'Ubuhinde kandi ahubwo bahora barasanira ku mipaka bahuriraho ngo hanyuma n'abandi bose barimo nabo barabu bamaze kwinjizwamo bo mu burasirazuba bwa hagati bazabashe kwemeranwa ko Brics ari izarwana intambara za buri gihugu kinjya muryango biri kure cyane nk'ukwezi niyo babitangira ubu ngubu imyaka mike byabafatanye burani nk'ijana na 150 ngo niye buri amasezerano nk'ayo ngayo asingwe gusa hanyuma habiho umuryango wabuvutse usanga utani y'uburengerazuba bifite ubukure bw'imyaka 2024 yose nihangana hari byafata igihe kitabura kumvikana nk'ikidashoboka cyangwa iteka ryose kugira ngo hazabe hihangana kuko rifatika nko mu ntambara cyangwa se no kuba bazifatanya mu bwo binyuze nyine muri uyu muryango wa Brics ni ibintu bigoye cyane hafi n'uwari wese atabasha kwemeza ko byashoboka ndetse kuri iyi ngingo nka minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'Uburusiya wari uhagarariye Perezida Vladimir Putin mu biganiro bya Johannesburg avuga ko atari ngombwa rwose ko binagerwaho ahubwo ngo kuko ntaho byigeze biganirwaho no mu mahame shingiro ya Brics ariko kandi ngo ubufatanye mu bya gisirikare n'umutekano ku bihugu kwabyo bibarizwa muri Brics ibyo ni ibintu byatejwe imbere bifatika ko buryo ibyo basanga binahagije ahubwo nubwo abishimangira atyo ariko nge ne cyarimwe birandashimangira kwihangana rya Brics n'uburengerazuba bwese rizakomeza kuba rito cyane niba abo bahanganye batazabura n'ubundi kuvira indimwe ku bihugu byabo uko bisanzwe bo bakaba batazegera babasha guhuriza hamwe ingabo zabo mu ntambara imwe
iyo ngingo nayo irashyira ihangana baba barimo ku kigero cyo hasi cyane Brics irusheho kuba ihuriro ry'ubukungu nabwo butazigera kurenga ku bwo burengerazuba bwese bwe hariye kimwe cya kabiri cyabwo bwose mwese icyo gihe cyo bamaranira nabwo ubwo ngo n'ikindi kimwe cya kabiri gisigaye bibiri bya kabiri bigahita byuzura ubwo nabyo babashije kubigeraho zaba zihindutse impande ebyiri zonyine nazo ziringaniye neza neza kandi nabyo bisa n'ibitashoboka kuko byasaba ko hari ibindi bihugu byose byo mwese nabyo bibarizwa muri Brics ntibizigera bibaho bibayeho nyine nabwo baba baringaniye bangana neza nk'impanga ubwo nabyo rero ntabwo byaba bisobanuye ko babashije kugusha ubwo buhangange bw'uburengerazuba bw'isi ubushinwa bwondetse birazwi bwirinda bikomeye cyane intambara mu buryo bwose bushoboka ubwana ni wahubwo no kurwanya Taiwan yabwo yonyine kuko icunzwe n'abanyamerika intambara kuri bo ngo ntabwo ari sawa bifatika kuri business zabo barundanirije hamwe umurundo w'amafaranga menshi badashaka gutakarizamo na rimwe mu ntambara bibaho barashaka kwicururiza gusa no kurundanya amafaranga mu byaro n'ibigi yose mwese bakanyanyagiza ibicuruzwa byabo bya pirate na original buri wese ku bushobozi bwe hanyuma intambara idasanzwe kuri bigahinduka kubakomera ku masoko nta kindi Perezida w'Ubushinwa Xi Jinping wanavuga ko ndetse n'igitekerezo cy'amahuriro y'ibihugu mu bya gisirikare ayo ngayo ngo ntacyamaze mwiterambere ahubwo yateza n'ibibazo bikomeye cyane kuko buri gihe kwagura uruhangange bwa gisirikare bugezwa kure hashoboka ubwo ngo biba bisobanura nanone kwigarurira ibihugu by'abandi no kubakoloniza mu buryo bweruye cyangwa bwehehe bagasahurwe byabo bakanyonyozwa byose ibyo rero ngo ntabwo Ubushinwa buzigera bubibarizwamo Kurundi ruhande ariko nanone ntabwo bisobanura ubwo kw'abashinwa bari abantu beza batagira aho bahurizwa n'intambara koko cyangwa se nanone batabona inyungu abandi bakura mu ntambara barwana ibyo ntabwo ari ibintu yabwira Uburusiya na PMCs zabwo cyangwa se business zishingiye ku ntambara mu mitwe itandukanye bashinze y'abacancuro bahembwe birombe n'ubugenzuzi ku bihugu bitandukanye ibiki ntambara n'inyungu zibivamo impamvu abashinwa batabyishoramo nabo nuko byabasize cyane kubitangiza ni ibintu byabasaba ikiguzi gikomeye cyane cyiyongera ku gufungirwa amasoko mu bice bitandukanye by'isi no gushyirirwaho nabi ibihano byabazahaza mu buryo batahita byishoramo na gato muri ibi bihe bagahomba no kukigera ahubwo byagorana ko babasha kubona inyungu na nke muri iyo migambi ibyo rero byose ndi bishyira kure cyane kwehoza mu bya gisirikare kwa Brics bitazigera bigerwaho mu gihe cy'amara uburengerazuba bw'isi bukora kuri watane yabwe kaganisha ibintu aho babyifuza ku ngufu n'ubukana bw'umuriro w'intambara ubwo buhangange rero Brics yahanganira n'uburengerazuba bw'isi buvugwa ako kanya bigaragara ko ntabwo Brics irakora ibyayo mu kwiteza imbere no gufatanya mu byo bukungu mu bihugu bibarizwamo nabyo akaba ari ibintu byagira icyo bimarira kuko ibyo bihugu nyine bigirimo naho ibyo guhangana n'uburengerazuba bw'isi ntabyo nabo barabizi neza ko kubivuga uko ngo ko ari ibyifuzo bya bamwe ariko atari yo migambi barimo mu buryo bufatika Nihangana n'uburengerazuba bw'isi rigarukwaho cyane na bamwe mu burakari bwinshi cyane no kubyihuta bo ariko kandi nanone benshi mu bihugu bya Brics barabizi neza ko hari byinshi bigoranye cyane batazigera bagera aho ahubwo no mu byibanze byanaherwa hiryo hangana ubwaryo nka perezida wa Brazil Luiz Inácio Lula da Silva ati twebwe rero ntabwo ibyo ngibyo byo guhangana byanze bikunze ari byo turimo ngo tube twajya mu ntambara byeruye na G7 na OTAN cyangwa G20 na Leta Zunze Ubumwe za Amerika icyo dushaka ni ukwisongana no kwisuganya kimwe no kurengera inyungu zacu gusa ibyo ni ibintu bizaba biduhagije cyane mu gihe ntawo kudukurwa natunyuza hirya no hino yashaka hose hanyuma cyakora muri uko kwihuza nanone no kwaguka kwa Brics turebye ibintu bifatika bimaze kugerwaho ahanini biragaragarira mu bijyanye n'ubukungu birumvikana birimo nko kuba hararangije gushingwa banki yabo y'iterambere n'ikigega cyayo cy'ingoboka ni banki iriho kuva mu 2015 iyo ngiye akaba ari igomba kugezwa ku kigero cy'ihangana na banki yese iyi banki yese ibyo yakoranaga byose n'ibihugu byo muri Brics bigakorwa ahubwo n'iyi banki yabo y'iterambere igomba no kuguriza ibihugu binyamuryango mu bikorwa byabyo byose by'imishinga minini bigitayeho ku nyungu kandi nto hafi ntazo nta namana niza n'ibindi byaribyo byose byageraho bihurizwa no kwivanga muri politiki n'imitegekere y'ibihugu ibyo ngibyo ni ikintu gikomeye cyane kitagomba kwirengagizwa kandi cyaje guhinduka igihambaye cyane ku bihugu byinshi ubu ngubu bishaka no kugikwepera muri Brics ngo batandukane niyo banki yese muri ryo piganwa rero banki ya Brics yo ngiyo yiterambere iracyari nto cyane mu mafaranga itanga kuko nko mu mwaka w'2021 batanze inguzanyo ya miliyari zirindwi z'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika gusa mu gihe ari miliyari ijana zose banki yese yo yagurishije ibihugu ikinyuranyo aho ngaho kirumvikana neza ko kikiri kinini cyane ariko mu nzira nanone z'ubwigenge bugamijwe nta wabura kwemeza rwose ko ari intambwe nziza no kuba byarashobotse byonyine bigatangizwa ubwabyo ni ikintu gikomeye kandi n'ibihugu bimwe bishya biheruka kwinjira muri Brics nabyo amafaranga biyafite ku ngano nini cyane yiganjemo n'umurundo wayo rwose uko bizwi mu Barabu kuyanyuza muri iyi banki bizazamura cyane ubushobozi bwayo bwo kuguriza ibihugu binyamuryango kuri ngengo nanone ikindi cyembezo gikomeye cyane cyafashwe nuko ubucuruzi impuzamahanga mu bihugu binyamuryango buzakomeza gukorwa hishyurwa amafaranga y'ibihugu bifite ibyo biguru ubwabyo ndetse na banki ya Brics yatanga imigenda amafaranga yose bayatanga mu akazajya baraya Afurika y'Epfo na Brazil
naho mu gihe Brics yagutse yongerwamo ibihugu bitandatu bishya twagarutseho ubwo ngubwo izabihuriyemo nibura 45% by'abatuye isi bose umusaruro w'ingano n'umuceri nk'ibinyampeke by'ingenzi cyane mu biribwa bya buri munsi ku batuye isi ubwo ngubwo uzabubarizwa muri Brics kuri 50% kimwe cya kabiri cyawo wose naho 17% bya zahabu yose yabetswe mu isi nayo ni muri Brics zabibarizwa ariko kandi igikomeye cyane aho nanone nuko n'umusaruro wose wa petrole ishyirwa ku isoko mpuzamahanga 80% yose izabibarizwa muri Brics nyamara ngaha rero ikibazo nako gikomeye nuko n'ubundi hakiri itandukaniro rihambaye cyane hagati y'ibihugu byibarizwa aho bimwe ari ibihangange rutura mu by'ubukungu bwese n'umusaruro wabyo ku isoko mpuzamahanga ugakomeza kuba munini cyane ibihendi bikaba biri hasi kuri iyo ngengo nta n'amahuriro namba n'ibihugu by'inyungu zitandukanye cyane kandi binahangana muri byinshi ubirebeye nko muri Afrika ubwaho mu bihugu biheruka kwinjizwa muri Brics Misiri na Ethiopia aba barebanya yingwe mu gihe kirekire kubera ikoreshwa ry'amazi ya Niiyo Misiri ishinja Ethiopia gushinga ibikorwa remezo rutura by'ingufu zihambaye kuri uru ruze bigatuma ingano y'amazi yigeraho anayifitiye akamaro gakomeye kubera ibice binini cyane by'ubutayu bukakaye bibarizwa mu nk'urugomero rutura Ethiopia baheruka gushinga kuri iyi Niiyo Brics aho ngahizabihuriro kuri bo rishya ryo gukemurira mizo mvururu ni mu gihe nk'ahandi naho Arabia Saudite na Iran byinjiye muri Brics mu gihe haciye igihe gito gusa bageze ku bwumvikane nabwo bwantogeje imibanire ku kigero runaka gusa nyuma yo gufasha hasi Hangana bari basanzwemo mu gihe cy'imyaka 7 yose barebanya ingwe kwishishanya n'ubundi ntaho byagiye biracyakomeje ikindi kandi nuko hari amatsinda y'ibihugu nka 2022 bibarizwa n'ubundi muri Brics nk'Ubuhiti n'Ubushinwa cyangwa se Arabia Saudite na Emirati Zunze Ubumwe z'Abarabu nabo ntabwo bazabura n'ubundi kujya mu ipiganwa risanzweho ryanava mihangana runaka ku kigero cyabyo mu gihe cyari cyo cyose haba mu by'ubukungu na politiki no kuri byinshi hanze y'ibi muryango ahubwo nta kabuza ni Brics zahita igira uruhare runini mu kubumvikanisha Ubushinwa n'Uburusiya ubwabo nabo ni byinshi batavugaho rumwe ntabwo bajyana mu muri byose 100% kandi nabo buri ruhande rufite inyungu zihariye rwahangariraho n'ururundi iki cyari cyo cyose Ubuhende n'Ubushinwa bo bacishamo bakarasana bya hato na hato byeruye ni byinshi cyane rwose bitandukanye ibihugu bya Brics ku buryo igikomeye bazagera hari ukwagura no gufungura amasoko kuri bose wenda ndetse no kubona imyenda n'inguzanyo ahandi hataba byanze bikunze kuri banki yese n'amananiza menshi bemeza kwibashyiraho ariko kandi bijyaje rihangana n'uburengerazuba bwese byo ntaryo cyakora wenda bizabukwirengera kugira ijwi rifatika ndetse no kwihagararaho wenda ku ngingo runaka bishobora kugerwaho nta kindi hagataho na buri gihugu byabi bisazwe muri uwo muryango wa Brics n'ibeshya biri kuwinjira mu bungobo buri wese afite ibyagamije n'icyo uko kwaguka ko muryango gisobanuye kuri we nk'Ubushinwa kugeza aka kanya buracyihariye 70% by'umusaruro mbumbe mu bukungu bwose bw'ibihugu bibarizwa muri uyu muryango wa Brics bwakomeje no guharanira cyane ko waguka mu gihe ibindi bihugu nka Brazil igitana bishakaga ahubwo naho Ubuhindi bugasaba ko bibanza kugenzwa gake bikegwaho neza ariko Ubushinwa nibwo bwabisunitse cyane kugeza hemejwe ko ibyo bihugu bishya biyete byongerwamo akabuza nyine n'Ubushinwa bufite n'ijambo n'ingufu basumbye abandi bose muri uyu muryango wa Brics Uburusiya bwakabaye nabwo kuri iryo jambo bari mbiri n'Abashinwa bwo bwifite ibibazo byinshi bituma butegereje nabwo kurebwa neza n'Ubushinwa muri ibi bihe ntacyari kubuza rero ko icyifuzo cy'Abashinwa gishyirwa mu bikorwa Xi Jinping ati cyo mbona njyewe mu kwaguka gufatika kwa Brics no gukuza amaturufa ahuriweho mu ngufu zihagije zigenda iterambere amahoro n'ubwumvikane mu bindi bice byinshi byese binyuze mu mikoranire itarangwa mitera bwo birya ariryo ryose ibihano n'amabwiriza bamwe bamenyereye gushyira ku bandi mu Bushinwa kwaguka kwa Brics byakiriwe nk'insenze ikomeye ku buryo byabaye nk'aho ari ubutumwa bw'icyogajuru cyabo bari baruhereje mu isanzure bukaba noneho bugeze ku ntego yabwo mu mashyi menshi y'urufaya Abashinwa barabibonamo imikoranire yagutse kurushaho cyane n'igihugu cyabo ishoramari n'isoko ryagutse kurushaho n'ibyiteka Abashinwa birebera birasanzwe ni mu gihe ibihugu bitandatu byose byanakiriwe muri Brics kuri inshuro bisanganywe n'ubundi imibandire n'imikoranire biri ku kigero cyo hejuru n'Ubushinwa n'ubundi binasanzwe bibarizwa mu cyo Xi Jinping yatangije mu 2021 kikitwa Global South gifatwa nk'umushinga w'ubucuti n'iterambere ngo rihuriweho hagati y'Ubushinwa n'ibindi bihugu by'amahanga byiganjemo n'ibikiri mu nzira z'amajyambere nuko waguka Ubushinwa bufitemo inyungu zikomeye cyane kurusha abandi bose bazabahindukira isoko rishorwaho imari zabo Misiri nayo iki gihugu guhindurwa umunyamuryango mu bambere ba Brics yagutse kirabibona menguzanyo za banki y'iterambere y'uyu muryango kubera ibibazo bitandukanye kandi bigoranye cyane ifitanye cyane n'ikigega mpuzamahanga cy'imari na banki yese n'amabwiriza yose yeswa amananiza yari isanzwe yarashyizweho ibyo rero abasha kubikwepera muri uyu muryango wa Brics
Misiri ni igihugu kikinahura n'imbogamizi nyinshi cyane mu kubona amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ahagije ku byitumiza mu mahanga. Kwishyura rero mu yandi mafaranga bizaba kuyorohereza no kuyitura umutwaro wari uyiremereye cyane, ikanacungira cyane na none ku ngano zayo ishora mu Burusiya. Nayo Misiri byinshi ikeneye bikaba byavanwa mu Buhinde, byose bigakorwa hagati mu muryango umwe. Ni inyungu nziza cyane n'icyerekezo kidasubira inyuma mu iterambere ryayo Misiri yereba. Naho Argentine nayo yashyizwe muri Brics, imibare yayo nayo irajyana no kuba ari igihugu kiremerewe cyane n'imyenda cyafashe. Ubufatanye n'ubuhahirane mu bindi byerekezo ngo bizayigabaniriza cyane imyenda ndetse no kungukira mu bucuruzi mpuzamahanga bugiye gukorwa mu isura nshya buhereye ubu ngubu yakiriwe muri Brics. Nyamara nanone uruhande rutavuga rumwe n'urubufite ubu ngubu rwo rwarabinenze cyane ngo kwifatanya n'ibihugu by'amahama ateye nk'ay'u Burusiya busenya amategeko yose mpuzamahanga, nibwo baho ubusugire bw'ibindi bihugu bugahora bwiteguye gushoza intambara zidashira ngo ubutegetsi muri iki gihugu cya Argentine umunsi buzagira ku ruhande rutavuga rumwe n'urubufite ubu ngubu. Kuvana Argentine muri Brics nicyo cya mbere bazahita bashyira mu bikorwa ako kanya. Ethiopia yo icyakirwa muri Brics byemejwe ko ari amahirwe akomeye cyane kandi yagutse mu byerekezo byose, ariko nanone ko yiteguye gukomeza imikoranire yayo n'ubundi n'impande zose. Nta mupaka yemera gushyirirwaho cyangwa ihangana iryo ari cyo ryose yiteguye kubarizwamo. Ni igihugu kimaze guteza imbere cyane na cy'imikoranire n'Ubushinwa buheruka no kubasonera igice cy'umwenda, ariko nanone umuryango wa Brics nawo urabona inyungu zihariye muri Ethiopia nk'isoko rigari ryagutse n'abaturage bayo biyongera cyane ndetse n'icyerekezo cyiza cyo kwagurira ishoramari. Ubu Ethiopia nicyo gihugu cya kabiri gifite umubare munini w'abaturage muri Afurika. Naho Emirati Zunze Ubumwe z'Abarabu kwakirwa muri Brics ngo barabibonamo nabo kwagura imikoranire n'ubuhahirane n'amahanga mu bufatanye buhuzwa n'inyungu kuri bose. Ni ingingo imwe kandi bahuriyeho na Iran na Arabia Saudite nabo bamaze kwakirwa muri Brics ngo byaguye cyane amarembo y'imikoranire nanone n'Abashinwa n'Abarusiya kimwe na Afurika, mu gihe igice cy'ikigobe cy'Abarabu babarizwamo nacyo gitegerejweho byinshi mu bucuruzi hagati muri Brics. Ni ibihugu kandi binaheruka gushimangira imikoranire yabyo n'Uburusiya n'Ubushinwa nyine. Iran nayo kwinjira muri Brics ni inyungu zikomeye cyane zirimo no gukwepa ibihano bitara angira n'ubwumvikane buke barambyemo na Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'uburengerazuba bw'isi muri rusange. Amahitamo Irani sigaranye akaba ari uguhindukirira mu burasirazuba none hahi hanze amaso. Ubufatanye nta makemwa nanone n'Abashinwa n'Abarusiya byanyuzwa noneho muri Brics amarembo kuri yo nabwo akaguka kurushaho kuva New Delhi ugeze Brazilia na Pretoria. Kuri Irani rero ngo ibihano by'urudaca aho ngaho ni isoko rigari cyane rihagije rwose iteganya gukwepera h'Abanyamerika nayo ikabahema noneho mu gihe byagenda neza. Naho mu gihe mu byo Irani byose ikorana n'amahanga mu bucuruzi bwayo, amadolari y'Abanyamerika ntaho bahuriye nayo, aho ngo ni amatazi abataretse no gutanga amavuta kuri bo. Abanyamerika ngo bari barakumiriye petrole ya Irani barabuze aho bayishora nabwo. Aho rero Irani nyine arabahema bati muzabigenza mute ko umuryango wa Brics urabu dutabaye tukaba tugiye kuyohereza noneho hose muri ibyo bihugu bigera ku icumi. Naho ku ruhande rwa Brics nk'umuryango muri rusange uku kwaguka none hibarizwa mako kanya bwo 11 aho kuba bitanu byongere byashingiwe ahanini ku gice buri gihugu gishya giherereyemo ndetse n'uruhare cyagira mu kwagura ubwo buhahirane mpuzamahanga bwungukirwamo na benshi ku buryo imbogamizi bagiraga mu gupyanagazwa n'imirongo ya politiki zishingiye ku burengerazuba bw'isi nk'uko babigaragaza zivanwaho. Kandi nanone hatewe kuko intambwe ifatika muri byinshi ariko itaba nini cyane nanone bifatika mu ihangana na G7 na OTAN bigambiriwe nk'uko byanagarutsweho na benshi yewe no mu kugusha ahubwo idolari rya Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'umwanya waryo mu bucuruzi mpuzamahanga nabyo biracyariho mu kindi gihe kinini. Brics iracyari umuryango koko ufite aho ugejeje ubuhangange bwawo, ariko kandi ihangana n'urwo ruhande rundi. Nibwo wenda wavuga ko rigitegurwa gusa banikusanya mu ntambwe zabyo za mbere gusa muri byinshi uburengerazuba bw'isi bwashinze mu bugenzuzi bwabyo barambaye imyaka ibigejana byinshi. Byose ntabwo ari byahirikwa vuba n'uko kwaguka kwa mbere kwa Brics. iFix Technology Limited turacuruza kandi tukabakorera ibikoresho byose bya Apple. Mu gihe wahura n'ibibazo by'ibikoreshereze yabyo cyangwa se ukundi kwangirika Mac computer, iPhone cyangwa iPad, ni ibikoresho twe dufite mu bunararibonye bw'imyaka myinshi. Turabafatanya bikorwa kandi ba Positive BGH turahari ngo tubakemurire ibibazo byose mwagira na ibikorere ya computers z'iki kigo. Hanyuma kandi dutanga n'amahugurwa ku banyeshuri n'abandi mwese mwifuza kugira ubumenyi buhagije mu gukora ibikoresho bya Apple byaba byangiritse cyangwa se no kubisubiza imikorere ikwiye y'umwimerere wabyo. Tubarizwa muri Atene Building etage ya kabiri mu cyumba 050. Waduhamagara kandi kuri 0788 44 21 2727 cyangwa nanone kuri 0788 44 20 63. iFix Technology Limited. We are Apple devices experts.